Amahoro amahoro bene data, mbanje kubasuhuza abantu bose banyeretse urukundo, abamaze gukora subscribe, Imana ibampera umugisha kandi utagabanyije, n'abandi bakibitekerezaho nukuri mugire uwo mutima, ukanda subscribe ntabwo bikomeye cyane, bisaba nyine urukundo nta kindi. None rero ku mazina yanjye nongeye kubibwira ni Mudasumbwa Chantal, umunyabyinshi kazi, umwishywa w'abadahurwa, ndumva ari ibyo ngibyo. Rero tugiye gukorana ikiganiro gito cyane, burije ni amasaha yo kuryama, uyu munsi ni ku cyumweru, tariki ndumva ari 9, 10 gutyo, sinibuka neza ariko ni ku cyumweru, burije amasaha yagiye ni nkaho buri gucya. None rero ikintu tugiye kuganira ikintu cyitwa ururimi. Ururimi ni akantu gato cyane, ngo ariko amagambo yako arakomeye ndetse kurenza amabuye. Ni ukuvuga ngo ururimi, bajya bavuga ngo ururimi ntirugira nyirarwo. Ni ukuvuga ngo ururimi twese dushobora kuba tutangana mu bunini, ntitungane mu burebure, ntitungane mbese mu bugari. Ariko ururimi igipimo cyarwo ushobora gusanga twese ari umugufi, ari umuremure, ari umunini, ari ugize gute. Twese amagambo ava kuri urwo rurimi ashobora kuba akomeye cyane. Mbese ntabwo bivuga ngo umuntu muremure cyangwa munini cyangwa umeze ute, amagambo y'ururimi rwe mu rurimi rwe niho hava amagambo akomeye. Ahubwo twese ururimi ni kwa kundi bavuze ntirugira nyirarwo, ni ukuvuga ni nkaho twese noneho rungana ku gipimo kimwe. Rero ururimi hari igihe dushobora kurukoresha neza cyangwa tukarukoresha nabi bitewe. Ikintu nshaka kuvuga rero ni ururimi, ubwiza bwarwo cyangwa se n'ububi bwabyo turabirebera hamwe. Ni ukuvuga ngo ururimi rushobora kuvuga ibyiza kandi ururimi rushobora kuvuga n'ibibi bitewe n'icyo umuntu yahisemo muri we. Ni ukuvuga ngo ururimi bakavuga kandi ngo rwoshwa n'urundi. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kumbwira nabi, yambwira nabi simbashe kubyihanganira, ntabasha kubyihanganira rero nkamusubiza nawe gutyo, tugasubizanya niho handi bavuga ngo ururimi rwoshywa n'urundi. Ariko ubwiza bwo gukoresha ururimi neza ni uguceceka. Ni ukuvuga ngo niyo umuntu yakubwira nabi ukabimenya ko yakubwiye nabi, ikivura inabi ni ukuvuga ngo ni uguceceka. Niko kwa gukoresha neza k'ururimi. Ururimi kurukoresha neza ni ukurukoresha mu gihe cyiza, amagambo meza, nicyo gihe ruba ruri gukora neza. Ariko igihe umuntu arukoresha nabi ni igihe umuntu avuga, ashobora kumvuga cyangwa akamvuga nkabimenya, nkaba najya kumubaza cyangwa se nkajya kumutumaho cyangwa nkamuhamagara kuri telefone, cyangwa se ubu ngubu byaroroshye nkajya kuri YouTube nkavuga ngo ndamusubiriza YouTube, nkamusubiza aya magambo mabi nkoresheje YouTube, bitewe n'uko yambwiye nanjye nkagira ikindi muremera cyangwa nkagira ikindi ubundi butumwa mugenera bujyanye n'ibyo yavuze, wenda bitari byiza, nanjye nkarema ibitari byiza kugira ngo nawe wenda nk'uko yambabaje nawe bibashe kumubabaza. Ariko rero njye icyo nje kuvuga ni ugukoresha ururimi neza. Ni ukuvuga ngo ururimi igihe turukoresha neza ni igihe tuvuga ibintu byiza. Ni ukuvuga ngo umuntu yakuvuga nabi, wowe ntihagire icyo umuvuga ukamwihorera. Noneho yanagutuka nubwo wabimenya ukamwihorera, gusa biragoye nk'abantu, hari igihe uvuga ngo runaka yansuzuguye, amvuge gutya njye mwihorere, reka mvuge ibi ngibi nanjye muziho cyangwa se nanahimbe ariko nanjye mutuke. Uko nguko niko gukoresha nabi k'ururimi. Ariko njye ndabasaba ngo tujye dukoresha ururimi rwacu neza. Buriya ngo kuvuga neza ngo bihosha ineza, ihosha uburakari, niko bajya bavuga nanone mu migani kandi. Ariko ni ukuvuga ngo umuntu niba agututse cyangwa akakuvuga nabi akabona nta kintu bigutwaye, ukumva mbese nyine ukamwihorera, mbese ukamubabarira nubwo atagusabye imbabazi, ukavuga ati ndamubabariye, si uko nabura icyo muvugaho, si uko nananirwa gutukana burya biroroha, nta muntu utabishobora. Ni ukuvuga ngo ururimi ntirugira nyirarwo.
umugufi, umuremure, umunini, wese yarukoresha kandi bigakunda kandi rukavamo amagambo akomeye bidatewe n'uburemere wowe ufite cyangwa ibiro bikeya ufite. Ururimi rwo ijambo ugenye kuvuga nimba ritari ryiza rirazana uburemere, nk'uko umuntu wenda muremure uko yarivuga rikazana uburemere, nuko n'umutoya yarivuga bukazana uburemere. Rero nagira ngo twige gukoresha ururimi. Ni ukuvuga ngo ururimi ineza byandi bavuga ngo ihosha uburakari. Ni ukuvuga umuntu akubwiye amagambo mabi kandi ukumva ko yakubwiye nabi, hari n'abavuga ngo ni ugusuzugura, ukamusuzugura ukamwihorera cyangwa se ukamusubiza mu magambo yoroheje. Nimba yari yakubwiye nabi, nawe hari igihe nimba ari umuntu koko, hari igihe bigera aho ngaho nawe akigaya bitewe n'uko wowe yabonye yagize ngo arakubwira nabi, agasanga wowe nta kintu, mbese wabyoroheje, mbese wamubabariye. Ni ukuvuga ngo biradusaba kubabarira kugira ngo tubashe gukoresha ururimi rwacu neza. Kandi mwibuke ko abenshi turi abakristo, buri wese nta muntu utajya gusenga ku cyumweru, ariko usigaye usanga umuntu wese gutukana ni nk'aho atari icyaha. Muri ino minsi gutukana ni nk'aho atari icyaha. Usigaye usanga umwana, ugasanga umukuru, ugasanga umuki, ugasanga gutukana karatukana kose. Muri Bibiliya ririya tegeko ngo ntugatukane ryavuyemo. Ese abashumba, abapasitori, abavugabutumwa, iryo tegeko ntabwo bakiryibutsa abantu, kandi itegeko abantu bize bakiri abana bato muri Sunday school, ntugatukane. Kandi urumva iyo abantu bakiri abana bakunda gutukana cyane. Iryo tegeko abantu niryo bize bakiri bato cyane kurenza ayo ubu ngubu twiga amagambo akomeye kubera ko natwe tumaze gukomera. Ariko iyo abantu bakiri abana bakoresha amagambo, babigisha amagambo yoroheje ya buri munsi bakoresha. Ni ukuvuga ngo iyo uri umwana umuntu akagutuka, nawe uhita umusubiza yamenyereye, nanjye ntamusubije, nanjye ntamututse, ugahita umwishyura nawe. Ariko iyo abantu bamaze kuba bakuru, ukigaragaza ko umuntu akuze, atakiri umwana, atagifite intege nke. Bajya bavuga ngo gutukana ni sinye cyangwa ikimenyetso cy'intege nkeya. Ni ukuvuga ngo iyo uri umwana uba ufite intege nke, uba utekereza biri hasi. Ni ukuvuga ngo nimba umuntu agututse ugomba kumwishyura kumutuka nawe. Ariko ikigaragaza ko umuntu akuze ni uko adasubiza umututse, ahubwo we akareba icyo uwo nimba yaragambiriye wenda kugira ngo abe yamukwaza, ariko akabona we ntacyo bigutwaye, ntumusubize nabi, ukamwihorera. Wa muntu aragaruka akigaya kubera ko wamutahuye, yashatse kugira ngo wenda hagire ibintu bibi bikuvamo, akabona wamutahuye cyangwa akabona wasuzuguye ibyo yavuze, ahita yumva ko nimba wasuzuguye ibyo yavuze yagututse, wowe ukabisuzugura ukamwihora, ahita yumva wamusuzuguye. Hari umudamu nigeze kumva, sinakera cyane, nta n'ukwezi wenda gushize, umwe yaramubwiye ngo runaka yaragututse kugira ngo yumve icyo umusubiza. Undi aramubwira ati kubera impamvu ABC sinagombaga kumusubiza kuko dushobora kurwana, kandi ngewe hari impamvu ituma ntarwana. Uwo aramubwira ngo buriya rero kumusubiza ni iyo ubikora byari bibi, nubwo uzaba ufite imbaraga ntuzamusubize, kubera yuko numusubiza azumva ko umuhaye agaciro, ariko numwihorera azumva ko wamusuzuguye, ahubwo niwe uziheraho yisuzugure kubera ko wamusuzuguye, nawe aziheraho yisuzugure. Ni ukuvuga ngo abadamu basobanukiwe cyangwa abantu basobanukiwe, yaba igitsina gabo cyangwa yaba igitsina gore, akamenya ko gutukana nta kamaro, akamenya ko gutukana nta kintu kizima kivamo, abo ngabo baba barashoboye ururimi, baba barashoboye kwikontorora. Ni ukuvuga ngo twese tugomba kwikontorora, tukavuga ngo mu mategeko 10 y'Imana, ubwo nimba dutukana twaraguye, tumaze kugwa. Nimba mbese ugiye mu rusengero uzajya ubanza wicare watura uvuga ati ndatukana, nyine wumve ko ari icyaha. Nucatura 3, 4, 5 ntuzongera gutukana. Umuntu nazajya gutuka uzajya umubabarira atanagusabye imbabazi, kandi ibintu birangire. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu anagututse ukamenya ko yanagututse, ntiwirirwe ujya no kumubaza, ntiwirirwe mbese nyine ukamumwihorera ukabisuzugura. Niyo yamenya kubizi akamenya ko utabimubajije,
ibyo ni byo bizima, ibintu byose bijya bishira. Ni ukuvuga ngo n'icyo yari agambiriyeho kuguma kugucokoza cyangwa kugucokora arabireka, kuko avuga ngo n'ubundi navuze gutya arabimenya aranyihorera, n'ubundi ibyo mvuga arongera ansuzugurane nabyo. Rero ku bantu mbese gukontorora amarangamutima biragoye, kugira ngo umuntu agutuke uteye kumusubiza biba bigoye. Ariko abantu babishoboye, umuntu abwira ngo atuka undi akamwihorera, na wa wundi ageraho akaceceka cyangwa akareka akigaya ati se abantu bambonye gute, bamfashe gute, babona ko ngiye gutuka umuntu akanyihorera. Nubwo yoba yari ari mukuru ko kumutuka, ariko abantu bahita bamufata ko ari we munyamakosa, kuko urya wicecekeye bakamufatamo nk'inyangamugayo cyangwa umunyabwenge. Ni ukuvuga ngo ururimi bisaba kurukontorora, ururimi bisaba mbese nyine kurumanaginga. Ni ukuvuga ngo umuntu nagutuka si ngombwa ngo uhite umusubiza, nakuvuga nabi si ngombwa ngo uje no kumaza ngo wamvuze nabi si ngombwa kuzimura, uramwihorera wakamenya ko unabizi. Ibyo ngibyo ntabwo bikigezweho ibintu byo kuzimura. Ni ukuvuga ngo gusa nyine abantu baravuga ngo biri gutanga amafaranga, birinjiza, ariko bizaduha umusaruro w'amafaranga, biduhe n'umusaruro w'umugayo utavaho. Kandi amafaranga arashira, ariko umugayo ntabwo ujya upfa kuvaho. Nimba nje nkagutuka, nkaguharabika, nkakora ibiki, ariko bya bindi ntabwo bipfa gushira, ariko amafaranga nakuramo yashira. Rero njyewe ntabwo mvuga amagambo menshi, ariko twige gukontorora ururimi, twige kumenya isi, twe gutwarwa n'isi uko idutwaye. Mbese natwe tugerageze. Mugenzi wawe nagambirira kuvuga ngo runaka ngomba kumukorera igishoboka cyose nkamusebya, nunabimenye jya umwihorera, uvuga ati nansebya nawe azagera igihe abone umuntu umusebya. Niyo utabimusabira, ni ukuvuga ngo niyo utamusabira ngo nawe azabone umusebya, ariko nuvuga ngo nta mutima uncira urubanza, ndumva ibyo yavuze si nabyo, kandi si ngombwa kujya kwisobanura ngo sibyo ibyo yavuze. Gusa mu mutima nimba ntacyo umutima ugushinja, ugira amahoro mu mutima, wihorera umuntu nagusebya, ni akazi kiwe, ubwo bizamugarukaho, kubera ko wowe nuba ufite amahoro mu mutima nta kintu kizakurega, uzumva umeze neza kandi bizashira. Ariko guha imbaraga cyangwa se ibyo twita guha Satani imbaraga, ni ukuvuga ngo umuntu yakiserere, yatse umuriro, nawe uwote uwutacanye. Ni ukuvuga ngo umuntu asigaye afata mbese nk'igitutsi, ukamusanga n'undi aragifashe, mbese nyine bose yaba uwacaniriye, abandi bakaza bakota nabo, ugasanga abantu ntibavuze ati se byagenze gute, kuko twarengerereye umuntu. nimba umuntu umwe nyine undi amukwajije akumva atabashije kubyihangana akamusubiza, ariko abandi bituruka ku ruhande ngo baze bafane cyangwa bagire uwo bafatanya, mbese bagira nk'ikintu cyo gufatanya gutukana. Umuntu natukana n'undi afite ibyo bapfa, we mwihorere ukora ibyawe bikureba. Wenda nimba bose bafite amarangamutima mbese batabasha gukontorora, ubwo nyine bakomeze wenda babe batukana, ariko wowe nimba bitakureba urebe ku ruhande ukore ibindi bikureba. Ariko icyo nanigendereye cyane ni ukugira ngo tujye twikontorora, tumenye ibyo tuvuga, tumenye ururimi. Ururimi ni ukuvuga ngo amagambo ni mabi, ni ukuvuga ngo ijambo kuvuga undi muntu mugenzi wawe ukamuvuga nabi nta musaruro bigira, nta n'ubwiza bigira. Ni ukuvuga ngo ahubwo iyo ututse umuntu ntagusubize, niwe uba wituka. Bajya bavuga ngo utuka utamutuka aba yituka. Gusa abantu ntitujya tubimenya, uravuga ati runaka yansuzuguye, ni ukurengera, reka nze nanjye mwereke. Umwe agashira hejuru, undi agongeza, undi akongeza, ugasanga nta hantu byahekera, kubera ko buri wese uru rurimi ntirufite nyirarwo. Buri wese yatukana uko abyumva, buri wese yasebanya uko abyumva, buri wese. Nta muntu urusha undi gusebanya, nta n'umuntu urusha undi
ururimi ni nk'aho twese abantu bose ururimi ruba ruregeye, gusa nyine umuntu aba afite icyo atinya avuga ngo sinatukana kubera impamvu runaka, sinavuga nabi kubera impamvu runaka, sinazimura kubera impamvu runaka, kabone n'iyo umuntu yamvuga nabi ariko numva mfite amahoro yo mu mutima ko icyo kintu nta mutima wacu ndega, ibyo ngibyo biramureba, bizamusubiraho. Genda uva umuntu nazajya kuvuga nabi ujye umuharira, umwihorere, unamubabarira atagusabye imbabazi, uvuga ati ndababariye, ndamubabariye nubwo nta mbabazi yansabye, niko kwiza. Ariko kujya kwiyandagaza utuka umuntu nawe agusubiza bigeraho bikamera mbese nk'umwanda, niko navuga. Ni ukuvuga ngo nimba ufitanye ikibazo n'umuntu koko utabasha kwihanganira, ushobora gufata nk'inshuti cyangwa ufata nk'abantu wizeye ukavuga ati mumbarize runaka aranshakaho iki, mugende mumumbarize. Ariko bitari kuri kamera, bitari kuri muntu we, utamutumye kuri buri muntu wese, ugafata abantu wizeye baba umwe baba babiri ukamumutumaho. Ahasigaye aragenda akamubaza, akaba yamubaza ibyifuzo bye, akaba yamubaza icyo agushakaho, akaba yamubaza iki, bya bintu bigakemuka bikaja mu buryo. Naho kugira ngo ugume usubizanye n'umuntu nawe agusubize, umutuke nawe agutuke, nta hantu byahekera. Ariko gusa ikintu nsaba ni uguca bugufi mu buryo bijyanye n'ururimi. Burya nta cyiza cyo gutukana, mbese nta musaruro wabyo. Gusa nyine YouTube ngo nibyo abantu dukunda byacitse, dukunda kureba bya bintu nyine bidashimishije, nibyo abantu dukunda kureba kubera ko dukunda byacitse. Ariko nanone iyo usubiye mu muco, njye njya mvuga ibijyanye n'umuco, iyo usubiye mu muco ukareba, iyo umuntu atukanye cyane bigaragaza uburere afite cyangwa uburyo yarezwemo. Ni ukuvuga ngo buri wese yavuga nabi, ni ukuvuga ngo buri wese yatukana, si uko buri wese atagira umuntu umukwaza, cyangwa se uko buri wese atomenya ko umuntu kanaka yamuvuze gutya, ariko ntabwo wajya kumubaza ngo runaka ngo barambwiye ngo wamvuze gutya. Ushobora kubitekereza mu minota mike, nko mu isaha wenda umuntu abikubwiye, ariko uko amasaha agenda ashira hakwiriza umunsi cyangwa ibiri, ugahita umubabarira ukavuga ati ndamuretse sinzajya kumubaza, bazagende gutya. Wenda nyine ukaba utagira mbese nyine uko wamubonaga ukabihindura. Nimba wari umuzi neza ukavuga ati okay, mumenye muri ubu buryo, mbese bibaye impindurize. Nari muzi ari umuntu mwiza, ariko kuba umuntu yavuga nabi muri urwo rwego cyangwa agakora ikibi muri urwo rwego, ubwo hari ukundi mubonye, ubwo ukamubona ukamenya uwo ari we. Ariko bitabujije ko utamusuhuza, bitabujije ko utamuvugisha. Abantu bateye gutandukanye, ushobora kumuvugisha, hari n'utamuvugisha kandi ntanamubaze. Ariko bitewe ni ibyiza ntutere akavuyo, ibyiza wamwihorera uko wahitamo, ariko gusa ugaceceka, mbese ntuteze akavuyo mu buryo bujyanye no gutuka umuntu ngo yakuvuze biramureba, umwihoreye aravuga yageraho akaruha. Ariko kuguma guterana amagambo, tureke kuguma guterana amagambo no gutukana. Niwumva umuntu mugenzi wawe yagenze nabi, yavuze nabi, ahubwo mukosore, aho kugira ngo uvuge ngo reka njye gufana mufashe. Kuko nta bwiza bw'ibitutsi, nta byiza byo kuvuga nabi.